Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunzi ba radio inkingi basuhuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi ku cyumweru ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2023 ndabasuhuje ndagira ngo ngaruke kuri raporo ya ONU isohotse muri iki cyumweru. Turebe agashya yazanye niyo mpamvu nyigarutse kuko ifite agashya. Iyo raporo rero yarangijwe kwandikwa ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatandatu ariko yizwe n'inteko y'umuryango w'abibumbye ejo bundi ku itariki ya 19 niho rero diriya shami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe amahoro ku isi ryize iyo raporo niho abayikoze bagiye kusobanura ibyo bagezeho ariko iyo bageze kongera ku Rwanda nyine usanga noneho baragaciye baratinyutse umuntu yavuga ko batinyutse niyo mpamvu nyirango mbereke ahiyo raporo itaniye n'izindi nimukurikire. Iyo raporo nkuko nababwiye ni ingi yarangije kwandikwa ku itariki ya 13 kwa gatandatu nyine nkuko nabivuze hanyuma umuryango w'abibumbye uyiga ku itariki ya 19. Reka turebe icyo raporo ihatse tutagiye kure kugira ngo tumenye icyo raporo ihatse tubibone mu munyamakuru ko burya abanyamakuru baba baragiye babikurikira ndetse bo bakagenda bajumburamo n'ibyo babona byangombwa. Murabona nka n'ikinyamakuru kitwa Africa Report ikinyamakuru gikomeye cyane muri inkuru y'umudamu witwa Julian Peckett Washington yo ku itariki ya 21 kwa gatandatu aravuga ku Rwanda na Congo hanyuma ikavuga ati raporo irangiye raporo yarangiye mbese raporo yashyizwe hanze irarega Kigali kuba ishyigikiye umutwe wa 23. Uyu munyamakuru aravuga ati u Rwanda rwongeye gushyirwa mu majwi ibyo bita ngo hot seat ni ugushyirwa mu majwi mbese birashyushye bikurikije nyine ko hari raporo yasohotse ya ONU kandi noneho ngo ikaba yerekana direct interventions ni ukuvuga mbese ko noneho yerekana uburyo u Rwanda rwagiyeho rwose rutanyuze impande rukajya gutera Congo rukoresheje abasirikare barwo. Muri iki kinyamakuru cya RFI Radio France Internationale nacyo cyo kuri 19 nyine muzi kuri 19 n'iyo raporo ba yizwe n'umuryango w'abibumbye baravuga ko raporo y'impuguke ya ONU yongeye kwerekana ko u Rwanda rushyigikiye umutwe wa 23. Baravuga bati nubwo u Rwanda rugenda ruvuga ko atari rwo ariko impuguke za ONU zongeye kwemeza ndetse zerekana n'ibimenyetso bifatika ko Kigali ishyigikiye umutwe wa 23 mu burasirazuba bwa Congo. Baravuga bati kuri itariki ya 19 kwa mbere itsinda ry'impuguke ryagiye kwerekana raporo ryakoze ryerekana rero umuryango ririya shami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe amahoro ku isi bari bamaze umwaka bakora enquete. Aravuga bati iyi raporo ije isanga izindi cyane cyane raporo bari bakoze mu kwezi kwa 12 nabo baravuga ko izi mpuguke zavuga ko zabonye ibindi bimenyetso bishya byerekana ko ingabo z'u Rwanda ziri muri province hariya ya Kivu y'Amajyaruguru. Africa Intelligence nayo nibyo ivuga yavuga ko raporo ya ONU impuguke zongeye kwerekana ko Kigali ariyo ishyigikiye umutwe wa 23. Iki kinyamakuru cyo cyitwa Just Security nacyo ni cyo ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu ni inkuru yanditswe n'uyu munyamakuru witwa Daniel Levine Sponde. Iki kinyamakuru kirashyiramo akantu gashya cyane kiribaza niba u Rwanda ruzagera aho amahanga akavuga ko rwakoze rwateye Congo kuko icyo bita agression mu mategeko mpuzamahanga ubundi cyaha na agression igihugu cyateye ikindi bavuga ko ari agression. Ibi rero impamvu uyu mugabo ashaka akoresha ijambo ni uko agression mu mategeko ashinga ONU bavuga ko nta gihugu kigomba gutera ikindi bavuga ko aucun pays ne doit agresser un autre. Agression rero ni icyaha niko bacyita niyo mpamvu biriya binyamakuru byose nta na kimwe cyakoresheje ya jambo ni uko agression iyo berekanye ko hari agression icyo gihe n'urubanza bacira icyo gihugu
bakarurega bakaruca nibihano aha rero uyu mugabo aribaza niba bizagiraho bikabaho ariko ubwo yatangiye kubinuganuga buriya nibyo niho bijya bishyira kuko nabyo turubibone mu kanya murabona ko aravuga ati mu Burusiya bahise bavuga ko Burusiya uteye Ukraine bahise bavuga ko agomba kubaho urukiko kugira ngo bumvise ko ndetse Cour pénale internationale yavuze ko izafata Putin ariko uyu mugabo waribaza ati kubera iki se niba ibyo bintu bishoboka mu Burusiya kuki bitaba muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo aravuga ati nta u Rwanda hari ibimenyetso byinshi byerekana ko rwateye Congo sinzi impamvu batabikora gutyo ngo banabo bashyireho urukiko rwo kugira ngo rucire imanza u Rwanda ariko niyo bijya bishyira niyo bishya bishyira nkuko ndi bubereke mu kanya iyi raporo rero yahagurukije na za leta murabona leta zunze ubumwe z'abanyamerika yaravuze ati raporo definitif par un groupe d'experts des Nations Unies nayo ni tangazo rya leta zunze ubumwe z'abanyamerika inyine rivuga ko u Rwanda rwateye Congo nabyo mbese iyi raporo imaze gusohoka bahise batangaza bashyira hanze iri tangazo ndagira ngo mbasomere iki gika cya kabiri bavuga ngo nous réitérons notre appel en vue du retrait immédiat des soldats de la force de défense du Rwanda du territoire congolais aha rero ntabwo babica impande baravuga bati turahamagarira u Rwanda ko rwakura ingabo zarwo muri Congo bakongera bati nous demandons également au Rwanda de cesser immédiatement de soutenir le groupe armé M23 ntabwo babica impande baravuga bati kandi turabaza n'u Rwanda uretse gukuraho abasirikare barwo ugomba no kudashyigikira umutwe wa 23 ntabwo aribo bonyine na leta y'abafu y'ubufaransa nayo yaranditse murabona hano France Diplomatie nabo baravuze muri Republique Democratique du Congo publication du rapport du groupe d'experts de l'ONU ku itariki ya 20 ukwezi kwa gatandatu ejo bundi rero diplomasi y'abafaransa nayo ni ukuvuga ububanyi n'amahanga bw'abafaransa Ministère de l'Europe et des Affaires étrangères nayo yatanze itangazo nyine la France est préoccupée par les informations confirmant le maintien d'M23 dans le territoire à l'est de la RDC ravuga bati dufite amakuru ababaje aduteye inkeke avuga ko umutwe wa 23 uri hariya mu burasirazuba bwa Congo n'uvuga ko mu birindiro byose tutavuyemo hanyuma le soutien militaire continu du Rwanda à son groupe armé ravuga bati u Rwanda rukomeje gushyigikira uriya mutwe hanyuma bakavuga ko la présence de soldats rwandais sur le territoire congolais bakavuga kandi ko hari n'abasirikare b'u Rwanda hariya mu burasirazuba bwa Congo nabwiye nti nagashya ntabwo ubundi bajyaga bavuga ko u Rwanda rushyigikiye ariko ubu ngubu barakuraho urujijo bakavuga bati dufite ibimenyetso bivuga ko abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo ni ukuvuga rero ko nibyo bintu babwiye bashobora no kuzagera ahantu bakavuga bati kugira ngo abasirikare b'u Rwanda bajye muri Congo nuko n'u Rwanda rwateye Congo kuko urabona barabishyiramo ibintu bibiri baravuga bati tuzi ko mu cyiciro cy'umutwe wa 23 ariko noneho hari n'abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo barimo barwana ku giti cyabo iyi nkuru ya BBC gahuza ahangaha ndagira ngo mbereke nyine ko iyi raporo imaze gusohoka u Rwanda rwarasizoye sinakubwira bariya ba Yolande Makoro baravuga uriya mukuru arinda aravuga ndetse baranandika bahakana nyine muziko abo ngabo bombi bashinzwe kuvugira u Rwanda iyi gahuza rero niho ivuga iti raporo y'inzobere za ONU ishinja u Rwanda gufasha umutwe wa 23 igamije gusakaza ikinyoma iyo ni leta y'u Rwanda rero iravuga ko iriya raporo igamije gusakaza ikinyoma murumva ko nta kindi yari kuvuga ahangaha rero baravuga iki baravuga ngo mu itangazo yasohoye ku magambo ku mugoroba wo kwa kane iri mu Kinyarwanda Igifaransa n'Icyongereza ngo leta y'u Rwanda ngiragira iti ngo iyi raporo ishingiye ahanini ku bimenyetso bidafatika ndetse n'amakuru atizewe agamije gusakaza ikinyoma cy'uko u Rwanda ariko nyirabayazana w'umutekano muke n'ibindi bibazo by'imbere muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo iyo raporo rero ivuga ikindi gishya kiri muri iyi raporo nababwiye ni uko ngo iyi raporo ivuga mu mazina abajenerali b'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bafasha inyeshyamba yerekana n'amashusho ya drone inzobere zivuga ko ari z'abarwanyi ba 23 bakekwa ko bari kumwe n'abasirikare b'u Rwanda muri za Kibumba ahitwa kuri 3 antennes n'ikicanga
ibi BBC gahuza ivuga n'ibintu bikomeye cyane ndagira ngo mbibereke muri iyo raporo kuko usanga nibyo nabwiye ni ifite agashya bashyizemo amazina y'abasirikare b'u Rwanda bashyikiye mu 2023 ndetse bajya no kugaba ibitero urumva iyo ufasha wa general ba general bawe abasirikare bakuru ukabajyana yo bakagaba ibitero no kuvuga ko igihugu kiba kiratera ikindi nibyo nahoze mbabwira ariko turebe iyo abo basirikare bari bo ndetse turebe nayo mashusho gahuza irimo ivuga kuko muri raporo byose birimo ayo mazina y'abasirikare b'u Rwanda rero bashyigikiye umutwe wa 2023 tubabona muri iyi nyomeko ya 35 baravuga ngo abasirikare b'u Rwanda baba bari mu bitero byo muri Kivu ya ruguru baravuga ngo officier rwandais impliqué dans les opérations au nord Kivu baravuga General James Kabarebe akaba ari umujyanama wa president mu byerekeye umutekano akavuga General Jean Bosco Kazura akaba yari umugabo w'ingabo ni ngo rero babyanditse bataramukura hejo ubundi hanyuma akabamo Lieutenant General Mubaraka Muganga murabona ko nawe ari umugabo w'ingabo z'u Rwanda hanyuma hakabamo General Vincent Nyakarundi ushinzwe ubutasi mu ngabo z'u Rwanda hanyuma hakabamo Major General Rukika Rusisi akaba ari ushinzwe ingabo zidasanzwe Special Force Operations Commander hanyuma hakabamo Major General Eric Murokore uri mu ngabo za reserve ubwo ni za zindi bita ngo ni inkeragutabara akaba rero ari mu bice bya ruguru ndetse byegereye ibirunga hanyuma hakabamo General Major Frank Mugambage nawe akaba ari muri zira nkeragutabara hanyuma hakabamo Brigadier General Rugumyangabo Gacinya nawe akaba ashinzwe ibintu by'imyitozo akaba rero ubu ngubu ari we uri koroza hariya ibunagana ibyo nabwe ni raporo irimo agashya kuko ubundi bajyaga bavuga ko u Rwanda rushyigikiye ndetse ubu ngubu noneho mbabwiye ko basa n'abakuyeho urujijo bakavuga bati ingabo z'u Rwanda nizo zirwana hariya uretse gushyigikira ziranarwana aha ngaha noneho bakavuga bati dore n'abagabo b'ingabo baba bazigize ni ukuvuga rero ko ibi bintu ni ukubifata ko ari ibintu bikomeye cyane kuko ndiba ni nk'uko bavuga bati bariya bahibye ariko iyo nkete igihe ikavuga ituma ibyo ni kanaka na kanaka ni uko uwo muntu baba bamufatanya igihanga bagomba rero kumukurikirana niho bishya bishyira nibyo nababwiraga ko iyi raporo yateye umutingito hariya muri Kigali kuko aba bantu bose ntabwo ari ubwa mbere bavuga nka General Kabarebe bamuvuga mu bwicanyi bw'impunzi z'abahutu muri Congo bamuvuga mu bwicanyi bwose bwabaye muri Congo kuva FPR yatera hariya muri kariya gace kuva 1996 kugeza ubu bica abantu iteka ryo muri za raporo zose abarimo uriya Mubaraka Muganga nawe abarimo uriya Eric Murokore nawe abarimo uriya bariya bagacinya abarimo ni ukuvuga rero ko n'ibitabo byose byasohotse n'igitabo cya Judy River gifite lisite bariya bose barimo igitabo giherutse gusohoka na none cya Michela Hong bariya bose nabwo barimo ni ukuvuga rero ko aba bantu bararye bari menge kuko nta kuntu bazakomeza kubavuga ngo bihere aho ngaho niyo mpamvu mvuga ni iyi raporo ije ari karundura kuko muyibuka ko uriya Dr Mukwege yakomeje kuvuga ati hagombye kuba urukiko mpuzamahanga rwo kugira ngo rucire abantu bakoze ibyaha hariya muri kariya gace ruzagira aho ruze rero uko bigaragara uyu mugabo rero witwa Kenneth Roth muramumenyereye muri tweet yo kuri 2023 y'ukwezi kwa gatandatu arimo aravuga ati hashize imyaka 10 Perezida Kagame akomeje kubeshya Paul Kagame kept lying about his support avuga ati yakomeje kubeshya avuga ko adashyigiye umutwe wa 2023 umutwe w'iterabwoba ko uhutaza abantu mu burasirazuba bwa Congo ati ageze aho ibimenyetso biba byinshi ku buryo atari kubihakana ati icyo gihe rero yahise ahagarika gushyigikira umutwe wa 2023 nawo ukwira imishwaro ati none kandi yongeye yasubiye ati iyo
yongeye gushyikira mu twa 2023 ati nubundi kandi akabeshya ko atawushyigikiye kuko aravuga ngo arawushyigikiye ariko agashyiraho n'ibibeshyo support and lies support and lies are back ariko ati arashyigikira akabeshya ni nk'uko umugabo ati none byagarutse ubwo buryo akoresha nibwo yongeye gukoresha none ati kandi umutwa wa 2023 wongeye kwica abantu beze rimwe kuvuga ati nakagaruka uko byari bimeze mu 2012-13 ati n'ubundi niko bimeze arashyikira kongera akabeshya kandi none n'ubwo ni kuvuga ati yafashwe mu cyuho Kenneth Rot mbibutse ko ari we utegeka Human Rights Watch uza muryango waharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nabyo tubigi ndi nabivuga ahangaha kuko uyu muryango nawe uherutse gutangaza raporo nini cyane yerekana n'ubundi ubwicanyi bwo muri Congo bukorwa na n'ingabo za Perezida Kagame ndetse zifatanyije n'uyu mutwe wa 2023 cyangwa se ziwihishemo ubwo bwicanyi n'ubera ubwo bwicanyi bubera ahangaha ni niho uriya mutwe wa 2023 wayoguje iyi karate turayibona kuri muri kinyamakuru cya epidemiologie contrôle bovine nyine berekana indwara ziba hariya muri kare gace ariko nayifashe kugira ngo bereke ibyo bavuga ubu ngubu aho barimo bayogoza ni Masisi Rucuro na Nyiragongo Nyiragongo murabona ni ahahegereye hafi ya Goma hanyuma murabona Rucuro ahahegereye Bugande Nyiragongo rero niyo yegereye u Rwanda kuko u Rwanda nahangaha aha ni Bugande n'izi territoire eshatu rero cyane cyane nizo zaguwe nizo u Rwanda n'Ubugande barimo bacura bufuni na buhoro muribuka ko naguriye za Benin naho hayo ibintu biracika cyane cyane ingabo z'Ubugande nizo ziriyo bavuga ngo bararwanya umutwe wa DF turahanga muri Benin nabyo rero Congo wagira ngo muri Congo haguye umusazi wa mugani nkuko abanyarwanda bajya babivuga tugiye kuri iki gikana ngo twareka iyi nkuru ya Africa Intelligence aho yongera kwerekana ko uyu Bisimwa afite amashumi akomeye cyane amushyigikiye cyane cyane mu nzego z'ubutasi z'Ubugande nibyo rero hano bavuga baravuga ko abo bamushyigikiye bafite ashyigikiwe cyane muri kariya gace cyane cyane i Kampala n'i Kigali nibyo rero nuzi mbabwira hanyuma iyi foto ye ngo ni Bertrand Bisimwa ari muri Bunagana mu kwezi kwa munani mu 2013 ni ukuvuga rero ko arongera agarutse ni bya bindi Kenneth Rot yavugaga uyu mugabo no muri 2013 yari hari mbibuze ko Bertrand Bisimwa ngo ari umushi mvu ukuntu FPL igenda ibicangacanga na hariya nababwira ko FPL muri biriya byo gucangacanga FPL rero mayo mayeri yo gucangacanga no kuyobya uburari usanga iteka ari kwikora ntabwo wasobanura ukuntu nka nkuri ya General Mugambage bigeze kuvuga ngo bamushyize ku gatebe ariko mwumva ko harimo rikoroza hariya ahubwo muri mu majyaruguru ya Kivu bariya bamurokore bose n'abantu batavugwaga nta waruzi iyo baba ubu ngubu mwumva ko bagarutse kandi murokore n'umuntu warwanya hariya cyane iyo bicaga impunzi nawe yari arimo ni umuntu rero uzi kariya karere bariya bose bagacinya abo bantu bose iteka baraceceka bakavuga ngo ngo kanaka bamwirukanye niko babigenza ngo bamwirukanye ariko nyine baba bamubwiye bati we twakoneye akazi genda ujye hariya uceceke hanyuma ukameze ni nk'uko mbese ubushize nababwiye Jacques Nziza mwumvise ko ari mwakameza muri za Sudani z'Epiriya hehe akura y'abantu abazana hariya mu burasirazuba bwa Congo mbese murumva ni ugucangacanga niyo nibwo buryo bwabo bwo gukora maze rero reka mbareke nongeye kubifuriza icyumweru cyiza kandi nongeye kubashimira mwese abakikira radio inkingi ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.